Egerayo, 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 egerayo. Kwihanira ntabwo byemewe. Biremewe kuko Oya, ariko se Yaje, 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 yaje. Kwihanira ntabwo byemewe. Biremewe kuko Oya, ariko se Egerayo. Ntabwo kwihanira. Egerayo, ndekura. Madamu, mbabarira, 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 mbabarira. Nta n'isoni. Egerayo, ndekura, ntundekura. Kwihanira Ibisambo nabibonye. Kwihanira ntabwo byemewe. Ibisambo nabibonye, ndekura. Jyana ku ruhande umugore wawe ariko. Madamu, bayo, bayo nkubwire. Urandekura. Bayo nkubwire, kwihanira ntabwo byemewe. Kwihanira biba byemewe. Ndategetse mu izina ryanjye mugore. Ndategetse, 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 ndategetse. Nshinze umuhati ku by'abantu. Nshinze umuhati ku by'abantu. Nshinze umuhati ku by'abantu. Abantu baranjujubije, barakujujubije ku musozi. Ndekura, ndekura. Ihangane, ihangane. Uri gukubita abantu ku mugaragaro, ntabwo uzi ko kwihanira biba Ntabwo zirahagije. Mutubare, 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 ntabwo tuzajya kwibuka. Umugore wawe ariko. Nkamufata. Ndategetse inama. Ubundi byagenze bite? Byagenze bite? Ni ukuvuga ngo hari mu gitondo saa 11, umugabo arabyuka. Amaze kubyuka arambwira ati: "Wari uzi ko za nka nta ziri mu kiraro?" Imba ndabyutse, tugezemo dusanga inka zagiye. Dukurikirana ahantu zanyuze turahabura. Tumaze kuhabura ariko tukabona ibirenge, ko tukabura ahantu zarengeye. Bo habaye nka saa 1 za mu gitondo, abaturage bamaze kuhagera. Ntabwo ari twe gusa, n'abaturanyi barazibamarije, barazibibye. Ni ukuvuga ngo iki kibazo cy'inka gihora kivuka mu iyi santere. Noneho uwo mugabo ndamubwira ati: "Si ubu noneho duhebe natwe nk'uko bari abahebye?" Nibwo nahamagaraga umumama w'umushuti wanjye, ndamubwira ibibazo byambayeho, ahita ampa nimero z'uyu muganga ubonye ageze aha. Amaze kuzima ahita ambwira ati: "Ibyo ndagutegeka urabikora?" Ndamubwira ati: "Rwose muganga, pfa kubona inka zanjye ebyiri, njyewe ibyo urantegeka byose ndabibona." Aka ni agasuzuguro. Muganga arambwira, ampa amategeko, arambwira ati ningende mpagarare mu kiraro izo nka zavuyemo n'umugabo wanjye. Turahahagarara pe. Umugabo wanjye ni uyu nguyu turi kumwe. Ni njyewe turi kumwe. Nta nubwo amatugu witwa nde wowe? Njyewe nitwa Uwase Jori. Wowe? Njyewe nitwa Kamari Focus. Ni wowe nyiri uru rugo? Ni njye nyiri urugo. Ese ko abantu bari kuhakubitirwa, ndebe ibintu byakomeye. Ubundi ikibazo nyirizina, okay, wari ukomeje utubwira ariko. Nibwo nagendaga n'umugabo, ariko umugabo akambwira ati: "Ibi bintu ntabwo bibaho, wa mugore we warasaze." Ndamubwira ati: "Reka twizere amahirwe, nibitemera ubwo duhebe." Turagenda duhagarara hariya mu kiraro. Tumaze kuhahagarara habaye nka saa 5, turamubwira ati: "Ese muga turagumya tuhahagarare?" Aratubwira ati: "Mwebwe nimuyore amasi muyafate mu ntoki y'aho ngaho izo nka zanyu zabaga." Twagiye kumva twumva umwuka uraduhuye. Umwuka umaze kuduhuha nibwo twagiye gato kubona tubona uyu muganga araje ngo hwi, abageze aha, abatugezeho. Nibwo twamuherezaga ya mase. Tumaze kuyamuhereza ahita tubona bino bisambo byacu bigeze aha ngaha, tubona bigeze aha n'inka zacu dore ziraje. Mwoka byaramwe, nubwo wantutse ngo nta, nubwo wankubitaga ngo nimfata abantu, ntago agahinda ka Nawe urabizi wa mugabo we, ntabwo ubizi. Guhanira ntabwo ari byiza, ntabwo byemewe. Nanjye niyo mpamvu uko nandi kumufata wagumya kwihanira, turabashira mu babashinzwe abahane. Ariko inka zacu ubwo tuzibonye, Imana irakoze. Uzi abantu bahebye hano? Uyu Bahebye. muganga ndamwemeye Bahebye rwose. burundu. Ibi bintu ntabwo numvaga ko bibaho. Batumazeho ibintu. Ntabwo twumvaga ko bibaho Batumazeho rwose. ibintu, ntabwo nari nzi ko Mubyumve pe. bizashoboka. Ntabwo twumvaga ko ibi bintu bibaho, ahubwo Rwose, njye ndatunguwe nanjye cyane. ndatangaje. Nanjye ndatangaye rwose. Ntabwo Umugabo tubonye ukuntu aje vuba vuba, abantu babirebaga. Mwamuhaye ibingana iki kugira ngo agere aha ngaha muri buriya buryo? Ni ukuvuga ngo ubu tuvugana aduhaye. Aduhaye abajura, aduhaye abajura, inka zacu ziragaragaye pe. Nge yambwiye ati: "Icyo ndi bugusabe uragitanga." Nge ku bwanjye, ku yanjye amahirwe, numvaga ko bitari bubeho, ariko mu by'ukuri ibyo bari budutegeke turabitanga. Turabitanga, ntarayadutegeka, ariko ubwo Ntabwo baradutegeka. Uyu mugabo. Baradutegeka. No mu mbavu hose biri kutujombagura. Yewe, yewe, yewe! Oh, biri gutobora mu mugongo we, biri gutobora mu mugongo, muganga we, biri gutobora mu mugongo. Yewe, agatuza karasana. Yewe, yewe, muganga, tubabare, duhora, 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 ntabwo tuzongera, duhora, ni ukuri, ni ukuri, ni ukuri, ntabwo tuzongera kwiba. N'abandi basambo bose turagenda tubagira inama we, tuzababwira, ntabwo bazongera kwiba, ntabwo muzongera kwiba, ntabwo muzongera kwiba we. Ndategetse, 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 ndategetse. Ni ukuri. Muremera ko mbakuramo bibiri? Muremera ndekura abantu banyu? Reka tugusuze wa mugabo, muraho, muraho. Muraho, murakomeye, yego. Byagenze bite hano ko tuhageze tubona ibintu byakomeye? Natabajwe n'umuryango wibwe inka, bambwira ko bagize ikibazo cy'uko bibwe amatungo. Mbabwira ibyo bagomba gukora, bo barabizi. Njyewe ndi umugabo ugarura ibyibwe ku manywa, kandi njye ngarura ibyibwe mu minota 9. Ntabwo ntegereza ngo ibyawe biragaruka wampaye ibyawe. Iminota? 9 ibyawe biba bigarutse. Njye ngarura ibyibwe, ndi umuvuzi gakondo, mvura n'indwara zisanzwe. Ntabwo ari ukugarura ibyibwe gusa, mvura ibyo bita inyatsi, ibirozi, ibitegano, ibitega, ababuze urubyaro. Abantu ariko bari kubabara wa mugabo. Oya, ntabwo mbarekura. Ubu ngubu nishuriza abantu bambuwe, kuguriza umuntu amafaranga, urabyumva? Uri kuvuga turaganira dute abantu bari kubabara gutya? Barababara, mbanze mbarekure n'ibyo mushaka se? Mbarekuye, ntabwo nshobora kurekuza abantu ba nyir'ubwite bibwe batambwiye ngo mbarekure. None se urumva abantu batabangamiwe? Ibyo bantegeka ba nyir'urugo bibwe inka, nibyo nkora, nibyo nkora jyewe. Niba byemera ndabarekura. Niko mwabana umwe, none se turakomeza tuganira abantu bamerewe nabi kuriya? Aba basambo, urebye umuntu yaba wenda abaretse, ariko rwose mbona uyu mugabo ibintu akoze birahagije. Nzi ko ibi bintu byacu byagaruka. Abantu babibye biragenda bite? Uzi ukuntu bimeze se, ukuntu byagenda? Uyu abasambo turababonye, sibyo? Ibi bisambo rero babijyane ku rwego rushinzwe guhana ibisambo. Ni ukuvuga ngo ntabwo twari twakabonye ikimenyetso cy'ahantu bahanira ibisambo nk'ibi ngibi, ariko noneho turahabonye. N'undi wese yabikenera yamubwira rwose. Mwokabyara mwe, njye ndumiwe, ndatunguwe. None se turakomeza tuganire ko dufite byinshi byo kubabaza, bari abantu bakiri hariya banataka kuriya? Hoya, bababaye, urabona ko imbaraga zabakubise pe. Bashatse banakigendera cyangwa mugahamagara inzego z'umutekano zikabajyana. Aba bantu ba nyiri rugo bati nta kibazo bitwaye kuba wenda abantu baba bari. Kuva babyemeye, bakemera n'ibyo dusezerana, kumba narekura abasambo babo, nkabakuraho amahembe bakigendera. Niba mwemera kubarekura, niba muhamagara inzego. Ariko muga, abantu baravuze bati imbabazi zatangwa, nta kibazo, abantu mukabona. Imbabazi zatangwa iyo bemeye ko tuzibaha, turazibaha. Niba bashaka ko ubuyobozi buhagera, nabwo barahagera, tukabashyikiriza inzego zibishinzwe. Iyo bemeye ko tubarekura, bakampa ibyo nabasabye. Ariko bavuze ko nta kibazo rwose. Mbarekure, mborohereze. Dufite ikibazo Ushaka cy'ukuntu mborohereze? abantu barimo bataka hano. Yego, abantu bari Mutabarire. gutaka. Mutabarire, mutabarire. Mborohereze, mwabyemeye, Mutabarire. abavandimwe. Mutabarire. Mbarekuze, mborohereze. Byakomeye, barekure. Ndategetse, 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 ndategetse mu izina rya Nirugurirwa. Ndategetse, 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 ndategetse. Aba bantu ntabwo bongera kuribwa. Nsa nk'ubarekuye, ndaborohereje, ntawongera kugira ikibazo. Ikiba gisigaye rero, Ubu nta kibazo bafite? Ikibazo, nta kibazo bafite, ariko ntabwo bashobora kuva ahangaha. Barahava ari uko ntegetse. Muraza kumbabarira, ngiye kumera nkaho mbabajije ibibazo byinshi, dore n'imvura iraguye, ibintu ni hatari, ariko ndabanza mbabaze ibibazo. Icya mbere na mbere, umuntu yahera ku bikoresho mufite hano. Wenda watubwiye ko inkomoko yawe ngo ari muri Tanzania. Yego. Ariko duhere ku bikoresho ufite hano. Ibi bikoresho mfite rero, aka ni akabita agatazi kakayayana. Aka niko nkoresha ndi guhana abakoze ibyaha, niba bibye nangwa baroze. Iyo nkagize gutya nkakarebesha imbere, aho umujura yanyuze hose karahanyereka. Iki gikoresho ureba rero, iki ngiki, iki ni igica nzira. Igica nzira, igica nzira, uracyumva? Kuvuga ngo Nciye nzira aho ibi bintu byanyuze bihanyure bigaruka, ukenyereka icyerekezo icyo kintu bakwibye cyanyuzemo niho gituruka. Igikoresho bita ishoka zo Ntabwo hambere. ari ishoka iyi ngiyi, ntabwo ari ishoka, iki ni igica nzira. Yego, iki ngiki kintu gikora rero, wigeze ubona ahantu babaza gundi isekuru mu Kinyarwanda nangwa umuvure? Yego, ndabizi. Ibyo dukoresha rero, umuvure iyo wicayemo ukajya mu hejuru y'amazi, nubwo ayo mazi yaba afite metero 100 z'ubujyakuzimu, ntabwo umuvure ushobora kuzika. Iki gikoresho rero gishatse kuvuga ngo nta hantu ushobora gucikira iki gikoresho, kubera ko kibaza ikindi gikoresho kikugeza kure. Niyo mpamvu turondera umujura tukamubona nanga umurozi. Ariko ntabwo uje ku muvure, tubonye uje kuri ka kantu bita urutaro. Naziye ku cyo bita intara, ntabwo ni urutaro, niko murwita. Iyi ntara rero ni imbaraga mu buvuzi nkora. Iyi nayo irazwe na sogokuru uwo bita Kavuna. Kavuna ujye mwumva wo mu Karagwe k'Abahinda muri Tanzania. Muzi. Ni sogokuru wanjye, niwe ubyara ababyeyi banjye, niwe rero wandaze iyi ntara. Ahantu hose ngiye kujya nicara ku iyi ntara nkigendera. Wavuze ko bano bagabo bababariye ko batagenda ngo bave hano rero. Ntabwo bagenda ngewe ntabitegetse. Yego, hano naho abasiga bakamara n'ukwezi nta wapfa, ariko guhumeka barahumeka, ariko ntawe ushobora kuva hano cyane. Nta kibazo bafite ko ndeba batananyeganyega? Basa nk'abapfuye ubu, nta n'uwakisabaganya kwa kundi uvuga ngo ngiye gutya, ibisazi nabihagaritse. Yego. Tukuvugeho wowe mbere ya byose, imvura ndabona imeze nabi, ubundi uri muntu ki mu buryo burambuye? Njyewe ndi umuvuzi gakondo uvura indwara zananiranye, iyo ubishatse ndanazikubwira. Indwara mvura, ngarura ibyibwe, icyo ni icya mbere. Icya kabiri, mvura inyatsi n'igisirane. Igisirane ni ukuvuga ngo ni ya myaka iba ikuriho. Inyatsi rero ni kwa kundi ukora byanga, bikuca mu myanya y'intoki, ubwo igisirane kigendana n'inyatsi. Icya gatatu, mvura ibisazi n'izindi ndwara zose uzi, kugarura abagore bataye abagabo, mbese abatabanye neza mu ngo nabo ndabahuza. Ubushoreke buriya ngufatirayo, nk'abafatanya bakagufatirayo. Ntanga ibihano 7, kandi njye ntabwo mvura mu Rwanda gusa, mvura ku isi hose, kuko nkoresha amahembe, ntabwo ntanga imiti y'ibyatsi. Imiti y'ibyatsi nyitanga uri mu Rwanda twegeranye. None se waba uri i Burayi nkaguha imiti y'ibyatsi gute? Iyo nyiha umuntu uri mu Rwanda. Njyewe nkoresha amahembe, mu mihembe ryanjye karimi kambizi, rikagenda rikajya mu rugo rw'umwuzukuru udutakiye ko afite ikibazo, rikareba ikibazo afite, rikaza rikansubiza, nkahita nohereza irindi bita rukimirana. Iryo bita rukimirana rero nirikimirana ahantu hose, nubwo haba mu misota riratambuka. Iyo nibyo nkoresha mvura abanyamahanga. Umunyamahanga nubwo yaba ari i Burayi, kumbwira ngo bakwibye, mbigarura ntahageze. Hano ni uko byambereye ko hari hafi, ariko ahandi mbigarura ntahageze. Nishuriza abantu bambuwe ntahageze, kubanisha neza ingo ntahageze. Umuntu iyo ankeneye rero, ntabwo nomero zanjye ziyobekanya, izo nizo nimero zanjye nkoresha. Unkeneye yaba ari i Burayi, yaba ari muri Amerika, yaba ari hehe no muri Aziya, uwo wese arambona. Kurumva abantu bakomeje kureba iyi video wenda guhera igihe yatangiriye, bakwibaza ngo uyu mugabo akomoka he, aba he, abarizwa he? Uturutse mu Gisaka, bya bindi bajya batubwira? Yewe, hajya handi bahita gute? Inkomoko yanjye, ndi Umutanzaniya, ariko nturutse mu Gisaka cy'Igihunya. Gisaka cy'Igihunya uracyumva? Mu karere ka Ngoma, iburasirazuba. Hamwe haba abantu b'udutaro wa Ubu butaro bwavuye muri Tanzania, ahantu bita mu Karagwe k'Abahinda. N'abariya abavuzi gakondo baba muri Ngoma, hari hano baba hano Ngoma nyine. Urumva ibi babikomoye mu Karagwe k'Abahinda muri Tanzania. Ibi twabihabwaga n'umwami bita Kavuna. Kibungo. Wari wanze kumva, cameraman yari yanze kumva. Ni Kibungo. Ubure ko bavuga ko ari Ngoma. Kubera ibintu byahindutse. Niho rero mvuye, niho nturutse, bamamagaye mu masaha 12:10 za mu gitondo, mbabwira ibyo bakora, mbaha randevu, hanyuma nanjye ntago nabatengushye, nazanye n'iyi ntara yanjye nyicayeho mwabibonaga. Nje gutabara abuzukuru kandi nabatabaye. Niba bashaka ko ndekura abuzukuru bakigendera, mumbwire mbare kure bagende. Mbare kure bagende.